bakundwa bakurikiye channel yacu Pastor Peter Musisi official cyangwa PR cyangwa PL.Peter Musisi official. Ndabashuje muzari mwana wacu Yesu Kristo. Runo rubuga tuzigiraho ubwiru bwishi, ubwiru bukomeye cyane bujyanye no kumenya ibiriho bibera mu isi kandi bikubiye mu ijambo ry'Imana n'ubwiru bukubiye muri Bibiliya. Ndakwinginze rero umuntu ufite umurimo ukomeye nkwingingira gukora no gukora sabone cyangwa subscribe, kwiyandikisha aho ngaho hepfo, noneho kazaje gukirana ibiganiro byacu uko tubishyira ahagaragara. Ntabwo ushidikanya ko ibiganiro dusangira bizafasha ubugingo bwawe, uzafasha n'ubundi bugingo bwa benshi uzagerageza kubisangiza, kuko turi mu bihe biruhanije kandi turi mu bihe bigoye by'abantu gukanguka kurusha uko byigeze bibaho ku isi yaremwe. Ndabashuhuje rero mwese abari mu Rwanda, igihugu cyacu cy'u Rwanda, n'abanyarwanda bari hanze, na bene wacu dusangiye ururimi rushamikiye ku Kinyarwanda, bene wacu b'Abarundi, Abanyamurenge, Abanyamasisi, Abanyabwisha, Abafumbira, Abahororo, Abahangaza n'Abaha, mwese abumva izo ndimi ndetse n'abandi bose ntavuze ariko bakumva urwo rurimi bafitanye isano narwo, Imana yo mu ijuru umugisha. Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo. Abari mu Rwanda, mu karere k'ibiyaga bigari, n'abari hirya no hino ku isi, imigabane y'isi, Australia, muri West Africa, Uburayi, Amerika zombi, ibirwa bya kure, ndetse n'ahandi hose nk'abo ugaragara ku isi. Imana nibaha umugisha. Ndabakunda cyane abuvuye mu Kinyarwanda, ni amahirwe tuba dufite kugira ngo dusangire tuyobowe n'Umwuka Wera, dusangire ubwiru bw'Imana, tumenye n'umugambi wayo ku bugingo bwacu, cyane cyane ko turi mu bihe bigaragara yuko turi mu marembera y'ibihe by'isi. Hamwe n'ibyo rero, mbere yuko nkomeza, reka dusenge. Uhoraho Mana yacu icyubahiro, niwe Mana ireba byose, yaturemye kudushyira muri iyi si, niwe witurindiriyemo kugeza ubu, niwe waduhishuriye Kristo Yesu umukiza w'ubugingo bwacu, niwe wakoze ibikomeye tubona n'amaso yacu tugatangara. Ndakwinginze ngo utubabarire kuko turi babi, abantu bambaye umubiri, tugushije ishyano kuko tutakumenye. Hari n'abumvise inkuru zawe ariko bakaba batazizi, ahubwo bakaba bari mu madini gusa, ariko nta bugingo bafite burirwa muri Yesu Kristo. Abo ndabasabiye kugira ngo bakanguke maze bishinganishe mu gihe gikomeye. Wishinganisha n'ukuye no guhungira muri Kristo gukiza, we murengezi w'ubugingo bwacu kandi akaba n'umwungeri wabwo. Nuko rero umwami wanjye bari natwe muri iki kiganiro tugiye gusangira, ari cyo gice cya gatatu cy'ubuyobe mpuzamadini. Nuko rero umwami wanjye tuyobore, tuzi yuko utaje gushinga amadini, waje gukiza ubugingo bw'abari mu isi. Nuko rero tugomba kuba muri wowe nawe ukaba muri twe, iryo niryo tegeko twahawe. Nuko rero udushoboze kugira ngo ari twe abarira aha ngaha uyu munsi, jyewe ugaragara ndamwene Data Charles, utugiriye neza abazakurikira rero ikiganiro hirya no hino ku isi, bazaronke ubugingo, ndetse n'abazunguka, ndetse n'abazagira icyo bamarira abandi. Byose mwami wanjye bizatume udutekereza kandi udumugisha. Nuko rero tugire neza mwami kwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Bakundwa rero, ubushize twaganiriye igice cyacu cya kabiri kijyanye n'ubuyobe mpuzamadini. Twavuze ku Bayuda n'Abisirayeli muri rusange. Ubu nibo na n'ubu tugiye gukomerezaho, kuko mbere yuko twinjira mu Kristo tugomba kureba gahunda, umugambi w'agakiza. Umugambi w'agakiza wahawe Aburahamu nk'uko twabibonye ubushize.
yuko Imana yavuze yuko muri we ari mu mahanga yose azaherwa umugisha. Hanyuma rero Aburahamu yabyaye Isaka, Isaka abyara Yakobo, Yakobo abyara abana 12. Muri aba 12 Imana itoranya umuryango wa Yuda kuba ari we Kristo azavukiramo kandi akaba uzaba umucunguzi wari mu isi hose. Aha rero turabona ubuyobe bagize. Icyo twita ubuyobe twavuze ko ari uguhusha intego. Intego y'Imana iyo yari igamije bakayihusha bakajya mu bindi. Twabonye uburyo mu isezerano rya kera Imana yari yarahanuye kuza kumukiza kandi akavukira muri ubu bwoko. Noneho muri ubu bwoko ubwako bw'agakiza bukazaba ariho buturuka nk'uko umwami wacu yabivuze igihe yaganiraga n'umugore w'umusamariyakazi bahuriye ku ruzi rwari rwaritiriwe Yakobo. Aha rero ibyo twari twabivuze sinshaka kubisubiramo, ahubwo ngiye kureba uburyo Yesu yaje n'uburyo yahamijwe n'abamwakiriye bamubanjirije. Ni ukuvuga hari abahanuzi byabo twarabivuze kugera noneho ku muhanuzi ukomeye Yohana Batista. Yohana Batista turabona noneho amuhamya, tugiye kureba uko yakomeje amuhamya, hanyuma tugiye no ku rwego ukuntu Yesu ubwe yihamije. Yohana igice cya 3, Yohana 3 cyangwa igice cya 3 murongo 22 kugera ku murongo wa 36 hari amagambo akomeye agira ati hanyuma y'ibyo yibihe y'amagambo Yesu yaramaze kuvugana n'utoga Nikodemo. Ngo hanyuma y'ibyo Yesu agera n'abigishwa be mu gihugu cy'Iyudaya atinda nayo nabo abatiza abantu. Ariko Yohana we yabatirizaga muri ahitwaga Ainoni bugufi bw'Isalimu, kuko aho hari amazi menshi. Nuko abantu barazaga bakabatizwa kuko Yohana yari atarashyirwa mu nzu y'imbohe. Abigishwa ba Yohana bajya impaka n'umuyuda. Abigishwa ba Yohana bagiye impaka n'umwe mu bayuda ku byo kwiyeza. Muzi yuko abayuda n'Abisirayeli muri rusange bari bafite itegeko rimwe ryo kwezwa kwabo ryabaga rishingiye ku masabato, nk'uko tubibona mu Kuva igice cya 31 umurongo wa 12. Ngo abigishwa ba Yohana bajya impaka n'umuyuda ku byo kwezwa cyangwa ku byo kwiyeza. Noneho basanga Yohana baramubwira bati mwigisha, uwo ari kumwe nawe hakurya ya Yorodani uwo wahamyaga, dore nawe arabatiza n'abantu bose baramusanga. Aha ngaha tuzi yuko birisobanura yuko Yesu atigeze abatiza keretse abigishwa be, ariko aba ngaba bari baje kumubwira ibyariho bikorwa. Hari ikintu gikomeye cyane rero tubona ko abantu iyo bayobye ntabwo bakunda igihamya cy'ukuri. Yohana arabasubiza ati ntacyo umuntu ashobora kwiha ubwe keretse yagihawe kuva mu ijuru. Namwe mumbere abagabo yuko navuze nti sijye Kristo, ahubwo natumwe kumubanziriza. Bakundwa, aha ngaha turabona yuko Yohana arimo arahamiriza imbere y'abantu. Aba ngaba yahamyaga imbere yabo bari abantu bari baje kumubaza, ariko yari yahamije n'imbere y'abantu benshi bari baje kubatizwa nawe benshi cyane. Arabwo tugenda batirisha amazi, ariko hagati muri mwari w'umuntu ukomeye, uwo nguwo wazabatirisha umwuka wera. Ibi byari ikintu gishya kibaye mu Bayuda n'Abisirayeli muri rusange, kuko imyaka 1500 bari bamaze babaye ubwoko bavuye mu gihugu cya Egiputa. Ntabwo ibintu nk'ibi byari byakabayeho, nta n'umuhanuzi wari wagakoze bene nk'ibi ngibi. We arabahamya ati sijye Kristo, ariko naje kumubanziriza. Byumvikane ko yahamije yuko ari we Kristo.
kandi Kristo niwe bari bategereje. Kristo bivuze wasizwe amavuta, wowe Uwiteka wari agategerejwe. Aha, umurongo wa 28 29, Yohana yongera guhamya aravuga ati uwo umugeni asanga niwe mukwe, kandi umuranga iyo ahagaze iruhande rw'umukwe amwumva anezezwa n'ijwi rye. Ahangaha Yohana ntabwo yagize ishyari, kuko baravuga dore abantu benshi bose baramusanga, abereka yuko we atari we Kristo. Niba bamusanga rero ni byiza, icyo niyo cyakabaye umurimo wacu, niyo cyakabaye cyari umurimo w'Abayuda, nk'uko intumwa zabikoraga, zashaka yuko Yesu amenyekana. Ubundi Abayuda bagombaga bose kumusanga yuko ari umwami wabo n'umukiza. Ubushize twabonye ukuntu bamwihakanye, cyangwa se tuzanabibona tukajya tubyibukiranye uburyo bamwihakanye, bakavuga yuko atari we, ahubwo bakavuga yuko umwami wabo ari Kayizari. Aha rero iri jambo yavuze ryari ijambo rya gihanuzi ariko kandi ry'ubwenge. Aravuga ati uwo umugeni asanga niwe mukwe. Umugeni ni itorero. Itorero tugomba kurisangisha Kristo. Kristo niwe tugomba kubwira abantu ngo basange, kuko Yohana Batista yabikoraga. Ntabwo abantu tugomba kubikubira, ibyo nashaka kuvuga. Abayuda nibyo, abigisha b'Abayuda nibyo baba barakoze, abatambyi, abafarisayo baba barizeye Yesu no bakabwira abantu kumusanga, ariko nabo bamusanze ubwabo. Noneho rero nabwo ubu niko bimeze. Umurimo wacu ni ukwerekana umukwe, noneho umugeni ari bo bantu yapfiriye bakamusanga kugira ngo abaho ubugingo buhoraho, bityo bakitwa, niyo mpamvu bitwa umugeni wa Kristo. Noneho umuntu ijwi rikavuga ngo umukwe anezezwa kumva, ngo kandi umuranga iyo ahagaze iruhande rw'umukwe amwumva anezezwa n'ijwi rye. Umuranga nindi, umugeni nindi, umukwe nindi. Haleluya. Umuranga ni umuvugabutumwa wese. Umurimo we ukwiriye kumunezeza ni ukwiyumva ijwi ry'umugeni, ni ukumva ijwi ry'umukwe ari we Kristo, kandi akanezezwa nuko umugeni asanga umukwe. Tugomba kumenya yuko umugeni yahindutse, iyo arazi umugeni kandi mukanya kongera akamwigarurira, cyangwa se amara kumushyingira ku mukwe akanyura akajya agaruka kandi akaba ari we ushaka kuba umugabo we, ibyo biba ari akaga. Uwo muranga sinzi icyo aba akwiriye kumera. Iyo ari byose aba ari umwanzi w'umukwe. Ariko umukwe nyawe anezezwa no ku umugeni, umuranga nyawe anezezwa no kumva ijwi ry'umukwe. Iyo twumvise ijwi rya Kristo turanezerwa. Iyo twumvise amagambo yatubwira tukayabwira abantu kugira ngo bamusange turishima. Iyo turi abaranga beza. Haleluya. Abakozi b'Imana bazakora ikiganiro bazagitekerezeho cyane cyo kuba abaranga beza. Abaranga beza. Abaranga beza baranga umugeni, hanyuma bakamwereka umukwe, noneho umukwe yasanga umugeni, yasanga umukwe bakishima. Aha rero we akomeza gusobanura icyo umukwe ari cyo, ngo none uwo munezero wanjye mwinshi cyane urasohoye. Umuranga aravuze umunezero we urasohoye kuko yumvise ijwi ry'umukwe. Yumvise ubuhamya buhamirizwa yuko abantu barimo bamusanga. Abantu bamuzaniye inkuru, baravuga ati wa mugabo wabatizaga dore ari hariya arabatiza, kandi abantu benshi baramusanga. Umunezero rero waramuzuye. Ati none ngenda nezerewe. Noneho ku murongo wa 30 arahamije ngo uwo akwiriye gukuzwa, naho jye nkwiriye gucishwa bugufi. Yes, Kristo akwiriye gukuzwa, twebwe abaranga tugacishwa bugufi.
kuko yaravuze ati nimurangiza byose muzavuge yuko muri abakozi abagaragu batagira umumaro kuko mukora ibyo mwabwirijwe. Murongo 31 Yohana yongera guhamya aravuga ati uwavuye mu ijuru niwe usumba byose, nawe uwo mu isi we n'uw'isi nyine, kandi n'ibyo avuga ni iby'isi. Uwavuye mu ijuru niwe usumba byose, kandi ibyo yabonye n'ibyo yumvise n'ibyo ahamya, nyamara ntawemera ibyo ahamya. Uyu muranga yari umuranga mwiza. Ibyo shebuja umukwe yamutumye yarabihamyaga kandi akabivuga neza. Ibi ngibi nyibutsa Aburahamu ubwo yatumaga umwana we, umugaragu we, akamutuma Ipatararusi iriya iwabo iyo yakomotse mu gihugu cya Iramu, akamutuma y'umugeni. Aramubwira ati nugenda uzagende. Aburahamu yohereje umugaragu we akajya gusabira umwana w'umugeni. Yaragiye akora ko shebuja yamubwiye kandi bimuhesha umugisha. Byaramuvunnye ariko asuhuza umugambi wa shebuja. Azana umugeni we Rebeka amukura iyo amuzanira umwana we Isaka. Isaka aramusanga bakora ubukwe babana amahoro. Ubwo ni urugero rw'ifatika byo mu isi. Na Kristo rero niko dukwiriye kugaragara. Tukaba abagaragu beza nk'uko Aburahamu umugaragu yamubereye inyangamugayo, akamubera indahemuka, akazanira umwana w'umugeni amukuye mu bwoko bwe nk'uko yabishakaga. Aha rero na Kristo nicyo ashaka. Ashaka kugira ngo tuba abaranga nyabo. Niyo mpamvu ubwo yavugaga ku muranga, Yesu yavuze yuko mu babyawe n'abagore ntawe umeze nka Yohana Batista. Icyo gihe yabivugaga Yohana Batista yaramaze gucibwa igihano. Rero ni ibitangaza bikomeye cyane. Mu babyawe n'abagore ntawe umeze nkawe. Yarazi icyo yakoze n'icyo arimo. Mwibuke ko ikiganiro kiriho ari cyitwa ubuyobe mpuzamadini. Amadini kudahamya Kristo, akihamya, agahamya, akita cyane ku mihango yayo n'ibindi bitunga ababiyobora n'izindi nyungu, ntagaragaza umukwe, abakoze ikintu gikomeye kibi. Uko tugenda twiga tuzaza n'iwacu mu Kristo turebe uburyo ubukristo bwapfuye, tujya tureba amatsinda yabo yose mu myaka 2000 ishize. Ariko ubu turacyita ku abatubanjirije kuko biri ndavuga ngo batubereye akabarore. Niba batubereye akabarore rero dukwiriye ko abanyabwenge tukamenya ibyo dukora. Noneho murongo wa 32 aravuze ngo we ibyo ahamya yarabyumvise kandi yavuye mu ijuru, nyamara ngo ntawemera ibyo ahamya. Abantu benshi uhereye icyo gihe i Buyuda ibyo yahamyaga Yesu ntibabyitagaho kuko tugiye kubibona byinshi, kandi kugeza na bugingo n'ubu abari mu isi guhamya kwa Kristo barakwitaza. Tuzabibona uko tugenda dutera imbere mu myumvire. Umurongo wa 33 turavuga ngo uwemera ibyo ahamya aba yemeye nuko n'Imana ari nyakuri. Uwemera ibyo ahamya, ndavuga Yesu, uyu ni umurango uhamya, arimo arahamya Yesu, tuzabona Yesu yihamya. Ariko ngaha turabona yuko uwemera ibyo Yesu ahamya, uwo ngo abahamya yuko n'Imana ari nyakuri. Ariko utabihamya akabifobya, akabikubita hasi, akabica ku ruhande, ntabishimangira, agashimangira ibiki, ibi bikaba urwitwazo rwo kugira ku nyungu ze, bene uwo ngo azabona ishyano. Turakana uravuga ngo uwatumwe n'Imana avuga amagambo yayo, kuko Imana idatanga umwuka imugeze. Uwatumwe n'Imana avuga amagambo yayo. Yohana yahamyaga Yesu yuko yatumwe n'Imana kandi akavuga amagambo yayo. Nk'uko Bibiliya nanone bihamya mu gutegekwa kwa 2 igice cya 18 niho hari amagambo ahangaha aba bantu bari bakwiriye kumva. Ku murongo wa 18 w'icyo gice haravuga ngo ku murongo wa 18 w'icyo gice cya
cya 18 mu gutegeka kwa kabiri hari amagambo avuga ngo nzabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkawe ukomotse muri bene wabo, nzashyira amagambo yanjye mu kanwa ke, ajye ababwira ibyo mutegetse byose. Kandi utazumvira amagambo yanjye, uwo azavuga mu izina ryanjye nzabimuhora. Umurongo wa 18 na 19 ahangaha ni ubuhanuzi bwavuga Yesu, bwavuzwe na Mose, aramuhamya amuhanura atari yaza, avuga ko Imana izashyira amagambo yayo mu kanwa ke. Yohana kuri uyu murongo wa 34 w'igice cya 3 cy'ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana Umubatiza, arabihamya ngo watumwe n'Imana avuga amagambo yayo, kuko Imana idatanga umwuka imugeze. Ise akunda umwana we kandi yamweguriye byose. Uwizera uwo mwana aba abonye ubugingo buhoraho, ariko utumvira uwo mwana ntazabona ubugingo, ahubwo umujinya w'Imana uguma kuri we. Bakundwa, ari amagambo akomeye kandi twiri gutekereza. Uyu ni umuranga arahomya, arahanirwa kugira ngo umugeni umusanze amenye icyo asanze. Ntabwo Yesu tumukurikira bwo gushaka iby'iyi si twabuze, ntabwo tumukurikira gushaka ingo nziza, abana beza, amafaranga, kujya mu Burayi, kuzerera mu isi n'ibindi abantu bakurikira. Ahubwo tumushaka kugira ngo duhe ikintu gikomeye dushobora kuronka muri iyi si. Muri iyi si ariko dushobora kuronka uko byakora, uko byagenda kose. Ntabwo iyi si ishobora kuduha ubugingo buhoraho. Umuranga nyawe arahamije, avuze ibyo Yesu atanga. Aravuze ngo uwizera uwo mwana aba abonye ubugingo buhoraho, ariko utumvira uwo mwana ntazabona ubugingo, ahubwo hari ikintu kizamubaho. Yego ntabonye ubugingo, ariko si atabonye ubugingo, ahubwo aroza iki? Dore icyo azaronka. Ahubwo umujinya w'Imana uguma kuri we. Uvuga ngo Imana aho imureba hose imurebana umujinya kuko yazi kumva ukuri. Niyo mpamvu abaranga dukwiriye guhaguruka tugasaba Imana. Yesu yaravuze isarurwa atume abasaruzi babe benshi. Noneho abasaruzi numara kuba benshi, ibisarurwa ni byinshi, yarabihamije yuko bihari. Ariko se abasaruzi bari ko haza abaranga ahubwo birangira bishakira. Hariho umugabo umwe mu ndimi z'amahanga bitaga Shekatabazi, yagiye gusabira umuhungu we. Agezeyo abonye umugeni ari mwiza, abwira umwana we ati nzakujyana tujye gusaba umugeni. Hanyuma aragenda, baca mbere yuko bagerayo baca ahantu hari igiti cyitwa imbuto zitwa inyonza. Hari abazizi wenda. Izo nyonza iyo zihishije umuntu akazirya, yaciriye amacandwe aba yahindutse yabaye umutuku. Nuko ageze iyo bajya gusaba umugeni, aravuga ati ndasabiye umuhungu wanjye, atari ko umuhungu wanjye ni ikimuga, arwara igituntu. Umwana arabihakana ati nta gituntu ndwara. Aravuga ati wa mwana we ntunyumvira ndiso, niba utarwaye igituntu ngaho cira barebe. Agiye guciracira amazi, amacandwe asa n'amaraso. Ntibamenya yuko ari inyoza yariye. Abantu bariyamenya bati wa mwana wo kuno umurwayi, bati ntabwo twashyingira umwana wacu umurwayi, noneho bituma se aba ari bashyingira ko ari yakuye. Ibi rero ni ishyano, ibyo byabagaho na kera. Ubu nibyo abantu b'iki gihe bakora. Umugeni tukamwigarurira. Ibyo ariko biragatsindwa. Gukurikira rero icyano yacu ni ukugira ngo tuvanemo zino nyigisho zifashe abumva, cyane cyane ni ko zafasha n'abaranga bagenzi banjye. Abaranga bagamije guhuza Kristo n'itorero, bagamije gushakira Kristo umugeni. Yohana Batista amaze kumwerekana, abantu benshi bavuye mu Yuda baramusanga, ariko bagezeyo abenshi ntibashoboye gutora. Kubera iki se? Ibyo Yesu Kristo ahamya babyizeye. Umugore mubi y'umurunguye akubera ikigoryi, kaza ari umugeni mwiza, ariko yagera aho ngaho gutandukanya n'abantu, ntakumvire ko kugabo we, bikarangira urugo rusenyutse. Benshi rero mu bantu b'isi bameze batyo, ntabwo bahinduka umugeni
ahubwo bahinduka ishyano. Cyakora abizeye bose nibo bahinduka umugeni nyakuri uzanamba ku mugabo we ari we mukwe muri iyi nkuru, kandi hanyuma bakazajya mu bugingo, bagahabwa bwa bugingo buhoraho. Naho abaze kumvira uwo nguwo hari ishyano bagusha, ahubwo umujinya w'Imana makuri. Imana y'umujinya w'umugisha. Reka rero turebe Kristo Yesu amagambo ubwe yivugiye muri Luka igice cyaho cya 4 umurongo wa 16. Aya magambo ya Kristo ubwe nawe yarayo kwihamya, ahamya imbere y'abantu. Katwumve ese we ibyo yavuze baramwumviye, ese ibyo Yohana yavuze ntibyasohoye? Ana magambo agira ati umurongo wa 16 kandi 16, ngo ajye Nazareti iyo yarerewe, ku munsi w'isabato yinjira muri sinagogi nk'uko yamenyereye, arahagarara ngo asome. Bamuha igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, arakibumbura, abona igice cyanditswemo ngo umwuka w'Uwiteka ari muri iki. Nicyo gitumye ansigira kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza, kandi yantumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa n'impumyi ko zihumuka, no kubohora ibisenzegeri, no kumenyesha abantu iby'umwuka, no kumenyesha abantu iby'umwaka umwami agiriyemo imbabazi. Bakundwa, aya ni amagambo akomeye Yesu yasoza mu buhanuzi bwavuze, nk'uko byavuzwe nanone muri Matayo aho 5:17, aho yavuze ngo ntabwo yaje gukuraho amategeko n'abahanuzi n'ibyahanuwe nabo, ahubwo yaje kubisohoza. Aha ngaha yarimo asohoza amagambo y'Imana, kandi amagambo akomeye. Niyo mpamvu yagize ati ngo no guhumura impumyi, no kubohora ibisenzegeri, no kumenyesha abantu iby'umwaka umwami Imana agiriyemo imbabazi. Ngo Imana koza kwa Kristo mu isi ni imbabazi z'Imana zishingiye ku rukundo ukunda bari mu isi. Aha rero ashaka kubibereka. Niyo mpamvu ku murongo wa 20 yagize ati amaze kubumba igitabo agisubiza umurinzi w'inzu aricara. Abantu bose bari mu sinagogi baramutumbira. Nuko atangira kubabwira ati uyu munsi ibyo byanditswe bisohoye matwi yanyu. Ukuvuga ngo umwaka w'imbabazi wahanuwe na Yesaya usohoye matwi yabo. Magambo yumvise y'imbabazi z'Imana abo bagejejeho. Bose baramushima, batangazwa n'amagambo meza avuye mu kanwa ke. Bati mbese uyu si mwene Yosefu? None bamaze kuvuga ibyo ngibyo bibatangaje, bavuga ati ko ari mwene Yosefu, ibyo yavuze ni ibiki? 23 arababwira ati ntimuzabura kunciraho uyu mugani muti muvuzi wivure, ibyo twumvise byose ko wakoreye i Kaperinawumu bikore nino mu mudugudu w'iwanyu. Arababwira ati ndababwira ukuri yuko ari nta muhanuzi wemererwa iwabo. Ibi yabivuga ko yari abazi, kuko yari amaze kubabwira amagambo meza bayishimiye, ariko batangira gushidikanya kuko bategereje nk'umoko ye. We Yosefu yari atuye muri icyo gice kandi yari umubaji uzwi w'igitangaza. Bashaka rero kuzana ka kandi kinara kumenye. None umurongo wa 25 ababwira amagambo meza ngo ariko ndababwira ukuri yuko hariho abapfakazi benshi mu Bayisiraheli mu gihe cya Eliya, ubwo ijuru ryakingwaga imyaka 3 n'amezi 6, inzara nyinshi igatera mu gihugu cyose. Nyamara Eliya ntiyatumwe kuri umwe muri bo, ahubwo atumwa ku mugore w'umupfakazi w'Isarafeti mu gihugu cya Sidoni. Arongera ati kandi hariho ababembe benshi mu Bisirayeli mu gihe cy'umuhanuzi Elisa, nyamara ntihakizwa n'umwe muri bo keretse na Yamani w'Umusiriya. Mwumve ayo magambo icyo ashatse kuvuga. Arerekana ko mu gihe cya Eliya umuhanuzi abapfakazi bari benshi, ariko nta bakijijwe. Imana ituma umuntu w'Imana umupfakazi w'umunyesidonikazi, yari umunyamahangakazi,
Imana bari umutumaho. Noneho turaza kubona impamvu Yesu ibyo bivuze. Noneho arongera ati mu gihe cya Yesu umuhanuzi hari ababembe benshi mu bwoko bwacu Israel. Ikibabaje nta wakize n'umwe keretse Nayamani umugabo w'ingabo z'umwami wa Siriya kandi w'umunyamahanga. Uwo niwe waje akira ibyo bibembe. Icyitondere mu 28 ngo abo mu isinagogi bose babyumvise batyo bagira umujinya mwinshi, barahaguruka bamwirukana mu mudugudu bamugeza ku manga y'umusozi batuyeho bashaka kuyimutembagazaho, ariko abacamo aragenda. Iki ni ikintu gikomeye cyane. Yesu arihamije kandi ahamya aciye mu bwenge, aberetse uwo ari we, ubuhanuzi yuko busohoye. Ayo magambo barabaje barayishimira, ariko ntababwiye ukuri barimo kuko baratangiye kumukeneka baba muri mwene Yosefu. Abereka yuko ibyo ntabwo ari we bitangiriye, no kubahanuzi bwa mbere baraje ariko mu Isirayeli ntibakizwa nabo. Nyamara abanyamahanga bashoboye kumva, barimo umupfakazi w'Isarefati ndetse na Nayamani umunyamahanga wo mu Siriya, bo barakize. Imana yabakize. Ibi ngibi bifite inyico zikomeye. Aha ngaha Yesu ashaka kwereka abayuda yuko uko byagenda kose imiterere yabo bashobora kumwemera, kandi uko babigaragaje bamubamba, bamugirira nabi, baramuhemukira. Mukundwa, ndifuza yuko umenya ubuyobe mpuzamadini icyo ari cyo. Biterwa n'iki se? Bari bazi Imana bakayikora ariko ntibayikunde. N'ibyayo bijyanye n'ubuhanuzi bwabyo ntibayikunde. Ibyo nibyo tubona kugeza na bugingo n'ubu. Abari mu isi ntabwo bakunda Imana, kandi iyo Imana iyo bavuga, iyo bagiye kwishimira iby'Imana bishimira ibyo badayimoni. Abahagarariye Imana aribo baranga, bishimira ibibatunga bakura muri rubanda. Ibyo byahozeho, biriho kandi bizahoraho. Ariko Imana ni igitangaza. Abayo yahamagaye bakayumvira bazayikurikira kandi bazajya mu bwami bwayo. Amagambo dusanga muri Yohana igice cya 10 umurongo wa 2:20. Hari amagambo tugiye gusoma n'uko twihuse kugira ngo ubwo tumaze gusasira byose, kugira ngo tumenye neza icyo Imana ivuga. Umwami Yesu mu gice cya 10 cy'ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana, hari amagambo agira ati, tugiye kuva ku murongo wa 2. Turavuga Yesu yita umwungeri mwiza. Ngo ni ukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo, ahubwo akurira ahandi, waba ari umujura n'umunyazi. Ariko unyura mu irembo niwe mwungeri w'intama. Umurinzi w'irembo aramwugururira, kandi intama zumva ijwi rye. Ahamagara intama ze mu mazina yazo, akazahura. Iyo amaze kwahura ize zose azijya imbere, intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye. Undi ntizimukurikira, ahubwo ziramuhunga kuko zitazi amajwi y'abandi. Yesu abacira uwo mugani, ariko ntibamenye ibyo yababwiye. Aka ni akaga gakomeye. Abacira uwo mugani ariko ntibamenya ibyo yababwiye. Aha ngaha yari amaze gukiza uwavutse ari impumyi, biteza impagarara cyane, ndetse umuntu wavutse ari impumyi baranamutuka, bavuga yuko ari n'umunyabyaha, nk'uko Yesu yari yamukije ku munsi w'isabato. Ibyo bintandaro y'intambara, ariko bigaragaza yuko ibintu byabaga biturutse ku ishyari. Aha rero Yesu ababwije ukuri, ariko nubwo baciriye uwo mugani ntibabimenye. Noneho arakomeza arushaho kongera kubahishurira icyo yashaka kuvuga ku murongo wa 7. Ngo nuko Yesu arongera arababwira ati, ni ukuri ndababwira yuko ari irembo ry'intama. Haleluya. Niba avuze ngo ni irembo ry'intama, araberuriye. Yaberetse yuko ize zumva ijwi rye kandi zikamukurikira. Noneho amaze kubabwira ibyo, aregura aravuga ati, abambajije bose bari abajura n'abanyazi,
ariko intama ntizabumvise. Ni ukuvuga ngo abamubanjirije mu gitambyi, kuko niwe waje umutambyi muzima mu buryo bwa Melkizedeki, noneho ba bandi babubajije mu buryo bw'abatambyi ntabwo bumvise ijwi ryabo. Niyo mpamvu abamwizeye bose ndetse no gukomeza kugera muri iki gihe, abo ngabo ni intama ze, bumva ijwi rye bakareba. Kandi niringiye ko kino kiganiro aho kizagera hose, abumva ijwi ry'umukiza bazarimenya kandi bagatandukanya ubugingo bwabo n'urupfu. Noneho umurongo ukurikiyeho ni umurongo wa 10, umurongo wa 9 aravuga ngo nigerembo amaze kwabwira ko ari irembo ry'intama. Noneho umurongo wa 9 aravuga ati amaze kwabwira ko ababanjirije bose bari abanyazi n'abajura, kandi intama ntizabakurikiye, intama ntizabumvise. Ariko Yesu aje, intama ze bwite kuva mu bwoko bwa Isirayeli zaramwumvise ize kandi zaramukurikiye, kuko biravuga ngo bamwizeye bose babaye iki? Yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana, ariko abo bari bake cyane bashoboye kumwumva, harimo n'intumwa. Hanyuma y'ibyo rero nigerembo ku murongo wa 9 aravuga ati nigerembo umuntu niyinjira muri ryo azakizwa, azinjira asohoke kandi azabona urwuri. Yes, uwinjira muri Kristo niwe rembo ry'intama, azinjira azasohoka kandi azabona urwuri. Ibirenze ibyo ni akaga gakomeye. Ntabwo umuntu ashobora kurenga Kristo ngo abone urwuri. Ariko uwo Kristo yatoranyije azabona urwuri. Ninde uzabona urwuri? Ni intama yinjirira muri Kristo. None iyo ntama yasohoka, kuko yinjiriye muri iryo rembo, iyo isohotse iryo rembo riyiboneza mu rwuri rw'amahoro n'ibyishimo. Muri iki gihe twugarijwe n'ibyago binyuranye, abantu benshi bakwiriye kumva iri jambo ryabwiwe Abayuda ntibaryiteho, yuko muri Kristo arimo dusohokera tukabona urwuri rw'ibyiza, ibyiza bishingiye ku byiringiro byo kuzabona agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu. Aha rero Yesu yakomeje kuvuga amagambo akomeye, aravuga ati umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko jyeho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi. Aha ngaha nibyo tubona ubu. Satani arimo arica, yaje kwiba, kwica no kurimbura. Niyo mpamvu isi gushira akaga. Umurongo wa 10 aravuga ngo ni jye mwungeri w'umwiza, umwungeri mwiza apfira intama ze. Ariko uragira ibihembo atari umwungeri mwiza bwite, intama zitarize, iyo abonye isega rije asiga intama agahunga isega, rikazifata rikazitatanya. Bakundwa, ndagira ngo ariko agaha tuzakomereza aha ngaho utaha twiga amagambo y'Imana. Ni amagambo akomeye. Turareba uburyo Abayuda batatanye, Abayuda banze Imana bagakurikira Satani, banze ubucunguzi w'ubugingo, bimika bahitamo Baraba usanzwe ari umwicanyi ufite ishusho ya Satani, ko ari umwicanyi n'umurimbuzi. Banga umukiza w'ubugingo bwabo, bahitamo gushyira hejuru Kayizari, umwami w'umupagani w'Umuroma, ariyo ngoma y'ubwami bwa kane yashinzwe na Satani izamukorera, ariyo yabishe ikabagirira nabi ikabasenyera mu mwaka wa 70 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo. Ndabingize kugira ngo twitaze bimeze bityo, duhindukire Kristo by'ukuri, umuranga nyawe ukora umurimo wawe. Nawe ushaka umugeni wa Kristo musange rwose, kandi azakwakira, azakugirira neza. Umuranga nyakuri azishimira ijwi ry'umukiza mu gihe azabona avugana nawe waramwiyakiriye nk'umukwe kandi nk'umucunguzi w'ubugingo bwawe. Imana y'umujuru w'umugisha kandi bagiriye neza. Abashaka kugira ngo icyo bashaka kuvuga kuri kino kiganiro bashobora kwandika muri za comments aho hepfo bakagira icyo bavuga, ababaza bakabaza. Ariko ushatse no kumbaza mu bundi buryo ushobora kumbaza ukoresha telefone ya ushaka bite gusubiza ku buryo bwihuta. Telefone ya nimero 0788 50 60 76. Ikitonderwa, iyo telefone nayo iba muri WhatsApp.
abo mu bihugu baba muri diaspora bo abatari abanyarwanda ari urugero batazi kode y'igihugu cyacu ni ukwandika akamenyetso ko guteranya ugashyiraho kode yacu 250 ugashyiraho 788 50 56 nukuri Imana yo mu ijuru bamugisha kandi bagirire neza. Reka dusenge. Uhoraho Mana yo mu ijuru turagushimye, niwe Mana igira neza, niwe Mana yadutoranyije yaduhamagariye kuba abaranga beza. Reka twe kubyirata ahubwo umwuka bihamye binyuze mu abazavuga ikiganiro kigahindura ubugingo bwabo, maze bakaba abana b'Imana yo mu ijuru kubwa Kristo Yesu. Nukuri Mwami tugire neza, wemere kumva kwinjika no gusaba kwacu, natwe dutunganye tweze ko turi abantu bambaye umubiri kandi dukeneye impuhwe zawe iteka ryose tugiriwe. Usohoreshe imbabazi zawe tubyamarije mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.